Turizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro. Uyu ni umugoroba wo kwibuka no kwizihiza ubuzima bwa Ivan Buravan. Nguhaye ikaze kuri 10to10TV, mufashe mu mugongo, ndakwihanganishije wowe nshuti, wowe wo mu muryango, wowe mukunzi wa Ivan Buravan. Watuvuyemo mu cyumweru gishize hari kuwa gatatu itariki 17 z'ukwezi kwa munani umwaka w'ibihumbi 2022. Rero turi kuri Camp Kigali ahagiye kubera ijoro ryo kwibuka no kwizihiza ubuzima bwa Ivan Buravan. Mu magambo make ni igitaramo cyo kwizihiza ubuzima Ivan Buravan yabayemo mu myaka 27. Ivan Buravan nk'intore, Ivan Buravan nk'umuhanzi, Ivan Buravan nk'inshuti yacu, Ivan Buravan nka murumuna wacu, Ivan Buravan nka mukuru wacu, Ivan Buravan twamenye mu muziki nyarwanda. Rero turi kuri Camp Kigali, abantu ngira ngo ku mashusho urabona ko ni benshi, ni benshi. Yewe abakunzi abamenye iby'urupfu rwa Ivan Buravan bari mu mahanga ya kure, bari mu ntara z'u Rwanda kure, baje kwizihiza ubuzima bw'uyu Ivan Buravan watuvuyemo akiri muto ku myaka 27 gusa. Inzego z'umutekano ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo haboneke ituze, umudendezo ndetse n'umutekano, kuko abantu ni benshi bifuza kwinjira. Hari abafite invitation abo mu muryango wa Ivan Buravan, inshuti za Ivan Buravan, abo bagiye bakorana mu bitaramo bitandukanye, navuga nka Kingdom of God Ministries, navuga abandi bahanzi babanye na Ivan Buravan, hari abanyamakuru, hari inshuti za Ivan Buravan, abo bose barashaka uburyo ki bakwinjira. Niyo mpamvu inzego z'umutekano tunashimira cyane ziri gukora ibishoboka byose kugira ngo haboneke ituze, umudendezo n'umutekano mu ijoro ryo kwizihiza ubuzima bwa Ivan Buravan. Muri tente iri buberemo ibi birori ndikumva abahanzi bari butaramane natwe twizihiza ubuzima bwa Ivan Buravan, barimo Ariel Ways, barimo Ivy, barimo Peace Joris, barimo Ruti Joel, barimo n'abandi batandukanye bari gukora sound check ya nyuma kugira ngo ibintu byose bijye ku murongo. Ubundi mu kanya twanzike n'igitaramo nabonye ku maposta cyangwa ku billboard ari hano muri Camp Kigali, hariho n'ubundi amwe mu magambo Ivan Buravan yagiye avuga cyangwa yagiye agaruka mu ndirimbo ze, harimo nk'ayo mu ndirimbo ye Big Time, ijambo rivuga ko abavuga ko iby'urukundo bitakibaho ibyo ngibyo ari amahomvu. Ngira ngo indirimbo benshi muri iyi minsi tumaze iminsi twumva nyuma y'aho Ivan Buravan yitabiye Imana cyangwa adukuyemo akaba yicaye mu ijuru ijabiro kwa Nyagasani. Mu yandi magambo harimo nko kuba intore idapfa ahubwo ica umugara. Ngira ngo mwagiye mubona ko mu migoroba yo kwibuka no kwizihiza ubuzima bwa Ivan Buravan habaga igitaramo Ivan Buravan agataramirwa, Ivan Buravan akizihizwa ubuzima bwe, cyane cyane Ivan Buravan w'intore, cyane cyane Ivan Buravan w'umuhanzi wakundaga gusabana. Rero niyo mpamvu uyu munsi habaye iki gitaramo muri Camp Kigali aho Ivan Buravan afitiye amateka, kuko ubwo aheruka kuronshinga album ye ya mbere yitwaga The Love Lab niho yakoreye igitaramo cyitabirwa n'abantu barenga 4,500. Sare yari yakubise yuzuye abantu ari benshi. N'uyu munsi rero mu kumusezeraho bwa nyuma twizihiza ubuzima bwe, twibuka ibigwi bya Ivan Buravan, twibuka ibyo yakoze, twibuka n'ubuzima yabayemo Ivan Buravan, abantu nabwo baje ari benshi kandi ni sinzi
nkuko byari bimeze ubwo bazaga kumushyigikira bwa mbere aronshinga album ye ya mbere yitwaga The Love Lab. Hari buririmbwe indirimbo za Eva Blavan hatangwe ubuhamya ndetse n'abahagarariye inzego za leta bari buze kugira icyo bavuga. Niyo mpamvu n'umutekano ukwiye gukazwa cyangwa ukwiye kuboneka kugira ngo aboneke ituze n'umudendezo, abantu bakinjira mu buryo bukwiye, bakinjira ku murongo muri discipline kugira ngo ataza kugira ibihungabana. Hari buririmbwe indirimbo Big Time, haririmbwe indirimbo yo kwibuka Eva Blavan Ariel Wise, haririmbwe indirimbo ya Kevin Kade yo kwibuka Eva Blavan, ndetse nyuma yaho turi busoze na gakondo. Kubifuza gukurikirana uyu muhango mu buryo bwa live, turi bushake uburyo kitubogezaho yanga byakunda, kuko tugomba gukora iyo bwabo kugira ngo tubane namwe. Ariko kandi uyu muhango uri bunace kuri channel ya YouTube ya Eva Blavan, ndetse na live kuri KC2 ku bari mu rugo, ari Rusizi, abari Nyagatare batabashije kuza, abari Ngororero n'Inyamata, abari Kirehe ndetse na Rubavu, abari Rutsiro ndetse na Kamonyi, abari Karongi na Nyamasheke, abari mu Bugesera n'abari muri Ngoma kuri KC2 uyu muhango muri bukurikirane kugira ngo namwe muri mu rugo twizihize ubuzima bwa Eva Blavan, tumerekeze Gitore nk'uko Eva Blavan yabyifuje cyangwa yanabivuze mu magambo ye aheruka. Kuri iyi saha abantu haracyashakishwa uko binjirana, yababwiye hari guherwa ku bafite invitation, ubwo nabo mu muryango inshuti abatumiwe cyangwa abagize uko babona invitation mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko urabona ko inseko n'akanyamuneza ni byose mu guherekeza bwa nyuma Eva Blavan. Ese wowe niki wibukira kuri Eva Blavan? Njyewe mwibukira kuri byinshi, umuhanzi wo muri generation watwaye Prix Découverte, akiri umuhanzi benshi bakibaza ku bihangano bye. Eva Blavan yakoze ayo mateka, umuhanzi utari ugikora indirimbo kugira ngo ahitinga, ngo yakoraga indirimbo kugira ngo umuziki nyarwanda ugire uniqueness, culture yacu na culture ya muzika muri rusange bihure, habeho injyana nyarwanda nk'uko twumva ngo habaho lumba, habaho afro congo, habaho injyana zo muri Tanzania, habaho injyana ngande, injyana Nigeria, nyine habeho n'injyana nyarwanda. Ibyo ni bimwe mu byo Eva Blavan yaharaniye cyangwa yashyizemo imbaraga kugira ngo Eva Blavan azamure ibendera ry'umuziki nyarwanda ku rwego mpuzamahanga. Yitabye Imana tariki 17 z'ukwezi kwa munani muri uyu mwaka 2022, yaguye mu Buhinde aho yazize kanseri ya pankreas cyangwa y'urwagashya. Sinzi nimba ariko pankreas isobanurwa mu Kinyarwanda, ariko nibwo burwayi Eva Blavan yasize. Ku buzima bwe, yari umuhanzi, umusore ukiri mutoya, na rugo yari yagashinga, ariko kandi yari afite inzozi nyinshi zitandukanye yifuzaga kugeraho mu buzima bwe bwa buri munsi. Reka dukomeze dukurikirane uyu muhango, Imana ikomeze ibihanganishe kandi Imana ibabe hafi muri byose. Turabakunda, muhabwe umugisha, tugakomeza dukurikirane. However, thank you.